Impamba y'umunsi. Sinshobora guhindura icyerekezo cy'umuyaga gusa, ariko nshobora guhindura icyerekezo ubwato bwanjye bugenderamo. Icyerekezo cyiza kingeza aho nifuza kugera. Jimmy Dean. Mu buzima wituza, komeza unyoterwe no kugera ku birenzeho. Baho no mu bihe abandi basanzwe bashobora kubona nk'ubusazi. Uko nguko aba ari gutekereza, abo bagaragara nk'abakora iby'ubusazi mu maso y'abasanzwe, abo nibo usanga bagera ku bihambaye. Abo bahorana ubusazi bwo kumva bahindura isi. Abo basanzwe nta gishya bazana. Impinduka nzima zizanwa n'abo bagaragara ko bakora iby'ubusazi. Abo nibo bahindura isi. Steve Jobs. Hari umugani w'Abashinwa ugira uti: "Igihe cyiza cya mbere wari kuba warateye igiti ni mu myaka 20 ishize, ariko kuba utarabikoze icyo gihe, igihe cyiza cyo ku mwanya wa kabiri watera icyo giti ni ubu ngubu." Umwijima ntushobora kwirukana umucyo, umwijima ntushobora kwirukana umwijima. Ibyo usanga bishoborwa n'umucyo wonyine. Urwango ntirushobora kwirukana urwango, gusa urukundo rwo rurabibasha. Martin Luther King Jr. Uyu munsi burije, ariko se iyo uza kubyuka mu gitondo cya kare uzi ko uyu munsi ari wo wa nyuma wawe wo kubaho, ese uko witwaye muri uyu munsi niko wari kuwubamo? Ongera utekereze neza, uraza kubona ko n'uyu munsi washoboraga no kuba ari wo munsi wawe wa nyuma. Numara kumenya ibyo, uzatangira guhinduka undi wundi ushobora kuba atandukanye cyane n'uwo wari w'uyu munsi. Bityo rero utangire ukora igikwiye. Steve Jobs. Buriya urugendo uko rwaba rurerure kose rutangizwa n'intambwe imwe ya mbere. Lao Tzu. Buriya byinshi bihora bigaragara nk'ibidashoboka kugeza bishyizwe mu bikorwa. Nelson Mandela. Udushya buriya ntiwadukoresha ngo dushyire, oya, ahubwo uko ugira udushya mu byo ukora, utwo dushya natwo twiyongeraho utundi. Iyo ugira udushya mu byo ukora, tugenda tubyara utundi. Maya Angelou. Uzahorane ubutwari n'umurava byo gukurikira inyurabwenge n'umutima wawe, kimwe n'ijwi rikwiyiziramo ubwawe rikazana n'igitekerezo iyo utamenya n'iyo kivuye. Ibyo ni byo bikuzanira ibyo ukeneye. Buriya ibifite agaciro kanini mu buzima bwawe usanga bibarizwa muri wowe. Nta na kimwe kiva hanze yawe, kuko burya n'impano nziza wagira mu buzima ni izo wiha wowe ubwawe, ntabwo ari abandi bazikugenera. Steve Jobs. Biroroshye cyane kwihanganira umwana utinya umwijima gusa, ariko biba ikibazo gikomeye kitihanganirwa kubona umugabo utinya umucyo w'ukuri. Plato.